banje gushimira buri wese wabashije kuboneka muri ibi birori, baba abagihari baba batashye. Buri wese mushimire ku giti cye, hari ikintu gikomeye mwatweretse cy'urukundo nk'uko Rwema na warugije. Imana ibahe umugisha. Hanyuma rero aka kanya nongeye kwifuriza Mugabo Imana yabonye ko ari umuhiriye, ariwe Rwema Mahoro Pascal. Nongeye kumwifuriza isabukuru nziza. Imyaka amaze yanyuze muri byinshi twagiye tubivugana, namushatse byose mbizi. Ibyamubayeho byose yarabimbwiye, nta na kimwe yigeze ampisha. Iby'abantu yagiye afasha, harimo ubuhamya yatanze cyangwa bwatanzwe, byose yarabimbwiye. Iby'ubuzima yagiye acamo yarabimbwiye. Ubukomeye cyangwa se imyitwarire ye muri rusange, namushatse byose mbizi. Hari icyo yavuze ngo kubana nawe biragoye. Ntabwo bigoye nk'uko yabivuze. Gusa mu rundi ruhande ndamushimira, yambereye umwarimu mwiza. Birashoboka ko mudasobanukiwe na muntu ukunda guteta. Naratetaga cyane. Ibintu byo guteta rero yabashije kubimaramo. Ntabwo mbivuga ngo wenda mugire ngo hari ikindi kintu, naho umuntu uteta wumva yuko icyo nshaka ako kanya kigomba gukorwa. Umva nimba mvuze ngo nshaka kujya aha, wenda mu buryo bwo gusohoka nicyo navuga, mwumva ko byakorwa. Kwa kundi umwana abasha, nakuze ndi umuntu uteta cyane pe. N'abantu bamwe nk'uko tujya tuvugana bajya bavuga ko ndi umuntu uteta, ariko Rwema yamfashije gukira ibyo bintu. Ndi umuntu uri seriye cyane. Yego. Kandi ibyo ngibyo ndabimwubahira. Ntimube mwagize ngo rero hari ikindi yabashije kuvuga. Nta rushyi rwe nzi, nta gitutsi cye nzi, ariko ni umuntu uri seriye cyane, rivuga cyane, umubyumve cyane. Ubwo rero ndamushimira, yambereye umugabo, ambera n'umubyeyi. Yarandeze mbasha gukura, kandi nzi yuko icyo yampaye hari icyo kizamarira mu gihe kizaza. Ariko ari no mu muryango we wose hari ibyo nagiye mbigiraho, kandi ibyo nabigiyemo ni byiza, ntabwo ari bibi. Ndamukunda cyane rero arabizi, ndetse nkunda no kumubwira ngo haramutse hagize ikidutanya, ntacyo nteganya kugeza uyu mwanya, haramutse hagize ikidutanya cyangwa se akaba yantanga gutaha, ubwo ni urugero kumwe umuntu ashobora kwirumariya, njye nkunda rimwe sinjya nkunda kabiri. Ntabwo yaje ariko ntigeze nkundwa, ajya kuza mu buzima bwanjye. Narakundwaga kandi cyane, ariko yaje asanga njye ntarakundwa. Noneho mu kumukunda kwanjye, mu kumukunda kwanjye hazamo n'impuhwe z'ibikomere bye yagiye agira. Icyo ngicyo rero kintera kumukunda cyane. Bamushimiye ibintu yagiye akora, nanjye hari ibyo yakoze kuri njye. Hari igihe umubyeyi wanjye, umwe mu babyeyi banjye, yagize ikibazo arafungwa arengana. Icyo gihe nta mafaranga yari afite, ariko kuko kumuha agaciro
icyo kiri mu bintu zirikana mu bintu byose. Yashatse umuntu w'umwavoka ajya kumufasha kuvamo, kuko yari yabeshye wagiye gukatirwa burundu y'umwihariko. Pascal ikibazo yakigize cye ubona ko kimuremere, kandi nanjye numvaga simbizi, numvaga nta aramutse agize icyo atagize icyo akora ntabimurengagiriza, kuko nta bushobozi icyo gihe buhagije yari afite. Yabigiyemo rero nta minsi ibiri umubyeyi yamaze ari muri gereza. Ikindi kintu nongera kumushimira, njye ndasenga cyane ariko ndusha kwizera. Ndasenga, twese turasenga, ariko murusha gusenga kandusha kwizera. Icyo kiri mu bintu mushimira, uriya mwana yavuzeho ni umwana yagiriyeho kwizera njye ntari mfite. Muganga afata ibyemezo, numvaga ari ibyo njye ntacyo nahindura ku byemezo bya muganga. We arambwira ati niwibuka ko uyu mwana ari isezerano. Muganga amaze kuvuga ko ngomba kuryama mu bitaro tugategereza igihe umutima w'umwana uhagararira, Pascal yarambajije ngo hari icyo bigutwaye kuba waguma mu bitaro? Ko ibishoboka byose nzabikora, ntacyo wenda kujya gukora mu rugo cyane kirenze umwana wari ucutse ko nzamwitaho mu buryo bwanjye kugeza igihe dutegerereje isezerano ry'Imana. Naramubwiye ngo ntacyo bintwaye, ibitaro nabibayemo, igitanda cyo kwa muganga uko kiri murakuzi kukiryamaho amezi atandatu arengaho ntabwo ari ibintu byoroshye. Pascal yambaye hafi mu gihe hari abandi bantu twabaga turi kumwe abagabo babo bata buri munsi. Yambaye hafi mu gihe umwana yari akiri mu nda akansura, ndetse akampa buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo uwo mwana nimba hari n'amagarama ashobora kwiyongera we yiyongere. Icyo kintu nakimushimira cyane. Umwana amaze kuvuka, yenda kuvuka nako nkigera mu bitaro, iyo najyaga muri ekogarafi bambwiraga yuko ingobyi yafatanye na nyababyeyi ko bazateguranamo byose. Nari narabisinyiye ko igihe cyo kujya kumubyaza ari uguteguranamo byose. Ntabwo byo nigeze mbimubwira, narabimuhishe, naravugaga nti nibimubwira aravuga ko nta mugore ukinda. Narabibaye gusa nkabisengera mu mutima, nkajya mvuga Imana ko yambwiye abana barenze umwe, se bigenze gute? Igihe cyo kubagwa cyarageze, igihe cyo kujya kubyara, igihe kibise noneho cyarageze. Kigera nimugoroba nka saa kumi n'imwe, abaganga bari bahari barantinya, bari baje ku izamu. Hari umuganga umwe baramuhamagara baramubwira, nari narabaye nk'umuravumba nzwi na bose mu bitaro, baramubwira ati wa mubyeyi inda yazanye ibise. Ababwira ko babikarma kandi ko ari kugomba kumbyaza, ko babikarma bakarindira akazinduka akaza kumbyaza. Yarazindutse araza ndinjira muri sale dope, byari bikomeye cyane. Muri sale dope nta muntu ugeramo yambaye ibintu byose, ariko njye nagiye nambaye kubera ngo ndagenda ngera ku gitanda. Sinari nzi ko ndi muri kambi, ariko abaganga bo bari babizi, mbona bashyizeho ibintu byinshi. Mu bana bose maze kubyara bose ndabagwa, ariko kuri uwo niho nabonye bagiraho ibintu byinshi. Ndangije mbaza muganga ni kuganga gusa singiye gupfa, arambwira ngo nimumure. Ndamubwira nurampumuriza kuki, kuko bwa mbere nabazwe uyu munsi akaba aribwo mukizeho ibintu bingana gutya. Arambwira ngo humura, ubwo batangira akazi kabo bakora ibyo bakora, nza kugera igihe numva mbaye nabi cyane, bampa imiti
gukora ibyo bakora baterura umwana baramutunganya vuba vuba kubera yuko urumva kuka kari gake bahita bambwira nge nari nabanje gupfuka amaso ngo ntarebe uko ameze numvaga mufite ubwoba muganga arambwira ngo umwana afite amagarama 600 ngo murebe tumujyane muri nebo muri niki namurebyeho mbona ni akantu gato cyane bari bagafashe gutya mu kiganza ndabaza ntarahumeka sarambwira ngo arahumeka muganga amaze gukora ibyo akora baramanura ariko mbere y'uko amanura arambwira ngo imana musenga irakumva ngo nyababyeyi yawe ntabwo twigeze tuyikuramo ubwo maze kureba ko kantu ko kameze bwarakeye baza kumbaza amazina y'umwana kuriya babikira abana mu bitaro umuntu waje nyuma y'iminsi ibiri kuko nari naragira imbaraga namubwiye nabi cyane ndamubwira ntusurambaza ngiye narabyaye numvaga yuko kubera yuko buri kanya nabaga mpora nikanga ko bambwira ko birangiye nibwo nahamagaraga papa we ndamubwira nuriya mwana uyu mwafite amazina mpamvu ndavuga ko uriya mwana nuko tutari turi kumwe yari ari muri nikinge nanjye ni mu cyumba cy'ababyeyi arambwira ngo arayafite na ndavuga nuko se yitwa ambwira amazina ndavuga nti wabitekerejeho se ati nabitekerejeho ndangije ndayababwira baragenda ubwo icyo gihe nari ntarabasha kuba natera intambwe kujya aho umwana ari ngiye kumureba nsanga yasubiye inyuma kuko yavutse amezi yarabaye n'umukara urugo rwe rwose yarabaye n'umukara mbaza muganga n'umugabo uyu mwana iyo urebye ubona azabaho akambwira ngo uwo mbajire akambwira ngo ni imana ibizi keretse umwe niwe wambwiraga ngo yego birashoboka ubwo byaje kugera aho ngaho nabwo naragiye njya mu gitanda ndarira ndebye ukuntu ameze umwana uko angana kose arakina arambura utuboko arambura utuguru nta cyari kirimo yarambura akaguru turi kumwe kabwira muganga nti nta muntu wayagwa akaboko niwo nta muntu wayegeranya kataza gucikamo kabiri nabona dushobora gucikira mu rugingo aravuga ngo nta kintu ari bubi ahandi hantu nshimira pasitari yamwitayeho cyane yaransaga akanca akansuhuza mu cyumba cy'ababyeyi bategereje abana bari muri newe cyangwa muri niki yarangiza akagenda agatera intebe bakamuterera intebe iruhande rwa twa dutanda tw'abana baryamamo akahicara yashoboraga kuhamara n'amasaha 2 cyangwa 3 nkamushyira amajereka nkasanga arahicaye nkaza no gusubirayo inshuro mu masaha baba baragennye nabwo nkasanga hicaye akahicara kakareba abaganga bose bakajya bavuga ati twamutubonye umupapa ukunda umwana udakunditse ntabwo yari akunditse kuko icyo gihe nta muntu wamuhaga amahirwe ubwo rero ndamushimira cyane icyo gihe numvaga naravugaga ntibyaye umwana ntibazavuga ngo nibyo mu miryango yacu kandi n'ubwa mbere mbibonye ntavuga ngo buriya nzajya nkurira mbwire we ntugere ngo ni karande z'iwanyu bya bindi abagabo badakijijwe bajya bakora ariko nababwiza ukuri ni umwana wakunzwe na papa we kuva yagera ku isi kugera n'uyu munsi kandi nzi yuko ari iby'iteka ryose ni inshuti ye cyane ubwo rero icyo kintu kiri mu bintu mushimira ikindi kintu mushimira ni uko mu bikomeye tubasha gucamo bitandukanye by'ubuzima abasha kumbwira ngo ninkomere kuko arabizi ko ngira umutima woroshye abana nanjye muri byose nabwiye ngo ni umwarimu wanjye mwiza mu makosa aramusura aho mfite intege nke abasha kongera kunyongerera imbaraga ibyo ni byo bintu byatumye bitukunda gutuma mubwira ngo nyuma yawe
hawundi muntu uhari mubyo namushimiraga rero icyo namubwiraga kanya mu myaka 50 irahise irarangiye imyaka y'ubuzima bwe busigaye aranduta murabibona ubuzima bwe busigaye imana ikindisha ubuzima uhagaze n'abahagaze niteguye kuzamusazisha neza nongere mubwire ndamukunda ubuzima bwanjye bwose nyuma ye nta wundi uhari namuteguriye rero impano nzi neza ko impano namuteguriye uretse uwo twayiteguranye nzi neza yuko iri bumushimishe cyane kandi iri mu mpano akunda ataratekereza uyu munsi ni impano igaragaza kandi ishimangira urukundo mukunda akira impano yawe Imana ibahe umugisha mwese murakoze mugeze amashyi dushimire cyane Alice hanyuma twakire Bwana ndabashimye mwese abanyafi n'abari kure mbashimiye kuko natangiye mbibabwira ikintu gihenze cyane buri wese yatanze muri iyi si y'abariho n'abapfuye igihe mwampaye ndakishimiye kugeza aya masaha madamu yabajije ngo mfore ikintu kiri muri iriya mpano ndamwihore nagira ngo ntabwo nyizi sindahantu babikoreye ariko ndakizi ndabimwongoreye ngo ave hano azi yuko aba menshi mwete ariko ko nakimenye nubwo mba nacitse intege iyo nimubwirira hariya rero ntabwo abavuze ibi byose nari kuza yacitse intege gusa ndamukunda kandi nzamukunda igihe cyose biri ngombwa nzakomeza yego biri ngombwa nzakomeza kurere kuko yansabye kumubera umubyeyi kandi uko abibona noneho dore bampaye n'inkoni ivuni ngufa ntabwo ivuni ingeso ntabwo nzazivura ariko uwiteka nzakuba imbere nuko amurere ibyo ntakora ntabwo iyi ari inkoni yo kurwana niyo kuragira umukumbi w'intama ziri muri za 50,000,000 nababwiye zivuga ikirundi ndetse n'ikinyarwanda hirya no hino ku isi ibi mwabonye birimo ubuhanuzi biri ubuhanuzi n'amasezerano imana yabwiye biri kugenda bigera mu gihe cyacyo reka dusenge twese tubakurutse ngira ngo mbabwire yuko abahagaze aha bakagira ibyo bababwira nta na rimwe ku ijana kuri njye bavuze uriya mudamu umubyeyi Charlotte ibyo yavuze yabivuze ku giti cye ariko hari bagenzi be barenga ijana twabanje muri iyo minsi ijana buri wese yahagarara ahangaha akababwira ibindi bikakaye cyane nabanye n'imana imbwira ibyo ngomba gukora mu gihe cyabyo ni nayo yambwiye ngo ubwire umugore wawe ko yirase ngo yamuhishe umubwire ikiri muri iyo mpano rwose ntabwo mbabeshya icyo mbasezeraniye kimwe mube imbere y'imana murebe ibyo ikoresha amaboko y'abantu bawe reka
nsabe umugisha ntabwo dusoje abazabishobora neza bazaze dukomeze ejo n'iki gihe nibwo bibiro bizabishobora. Gasaro TV.